Ndagushuje nanone wowe tubana kuri Health in Life, nakagaruka kugira ngo twongere tugire icyo duhuguranaho nk'uko twari twabivuze mu kiganiro cyatambutse. Uyu munsi, aka kanya, reka noneho dutangire ya ngingo yacu twavuze ko tuzava imuzi, ijyanye n'agahinda gakabije, agahinda gakabije, dépression. Ni ukuvuga ngo dépression cyangwa se agahinda gakabije ni indwara ya mood, ya mental disorder mood, cyangwa se twavuga ibyiyumviro bijyanye n'imitekerereze, ibyiyumviro bijyanye n'imitekerereze yo mu mutwe. Iyo byatangiye kugucanga, byatangiye kwivanga, byatangiye kuba ibindi, bitangira guhinduka ku buryo utari witeze, aho ngaho biba byatangiye kuba ibibazo. Hanyuma rero ikintu tugiye guheraho uyu munsi, reka tuvuge ku kintu kijyanye n'ibimenyetso. Ni iki kigiye kukubwira ko iyi ndwara yakwatatse? Umuryango ushinzwe iby'ubuzima ku isi wo rwose uravuga ko abasaga miliyoni 350 iyi ndwara ibarembeje, ibamereye nabi, kandi irushaho kwiyongera, ndetse ku buryo ureba ukavuga ngo niba hari ikintu gikwiye kwitabwaho cyane muri iyi minsi, ni iyi ndwara ya dépression, kuko ikomeza kuzamuka cyane bitewe n'ibibazo abantu bafite, bitewe n'uburyo ubuzima bumeze, bitewe n'ibibazo biri mu mibanire, ibibazo byinshi cyane bitandukanye, usanga iyi ndwara ikomeza kwiyongera ariko abantu ntibabashe kubimenya. Ndetse ushobora kuba nawe wabanaga nayo rwose utabizi, dore ko akenshi buriya mu bimenyetso tugiye no kuvuga, ikimenyetso cya mbere usanga n'umuntu iyi ndwara yafashe, we ubwe ntabwo aba ashaka kubyiyumvisha, ndetse no kubimubwira ntabwo aba ashaka kubyumva, ntabwo aba abyumva neza, usanga mbese ameze nk'umuntu ushaka kubirenza amaso. Urumva rero abantu bamwe babana nayo, hari umuntu uba ugikanyakanya we bitarakomera cyane, ariko hari n'undi biba byamaze gukomera. Ni ukuvuga ngo rero akenshi ikintu cya mbere kikubwira ko abantu ntabwo uraza kubitekereza, cyangwa se buriya ushobora kuba utarwaye dépression ariko noneho ukaba uzi abandi, ukaba uzi abandi bantu bayirwaye, ukabibona mu buzima bwabo. Tubivuga rero rwose uraza gusanga abantu benshi bamereye nabi, cyangwa se nawe ikumereye nabi. Ikimenyetso cya mbere gikomeye cyane ni ukuba nta kintu na kimwe ugitinya, kuba nta kintu na kimwe ugitinya, wiyizera cyane bimwe bikabije, kuba nta kintu na kimwe ugitinya, gutinyuka ubundi ibintu biteye ubwoba cyane, ubundi umuntu agatinyuka ibintu bikojeje isoni, bya bindi umuntu usanzwe atinya, ugasanga umuntu nta kintu ibintu bikimubwiye, ntacyita ku ngaruka zishobora kuza nyuma yaho. Ubundi iki ni ikimenyetso gikomeye cyane cy'uko iyi ndwara yakwatatse. Uratinyuka ibintu bikabije, uratinyuka ibintu bikojeje isoni abandi bantu badatinya, cyangwa se bitari mu muryango. Ubwo reka tuvuge umuryango nyarwanda, abandi bantu bafata nk'ibintu bikojeje isoni. Ugasanga umuntu rwose ntabwo akibitinya kubera kubaho mu bwoba no mu gahinda karengeje ubushobozi bwa muntu. Bituma umuntu atangira gushakira ubuhungiro mu kumva ko icyo yakora icyo ari cyo cyose kidashobora kuba kibi, cyangwa kumva ko kidashobora kubabaza ahari kurusha ibyo yanyuzemo. Urumva, kubera ibibazo umuntu yaragize bitandukanye, atangira kumva ibintu byose byoroshye rwose, nta kintu kikimukanga. Ku bantu bameze gutya rero, nta nubwo ashobora kwemera yuko arwaye iyi ndwara. Oya, ntabwo akwemerera, aba yumva ari mu kuri, aba yumva ari bwo buryo bwo kubaho rwose bw'ubuzima. Aba ari wa muntu uvuga uti: "Hoya, ntumbwire uko ngiye nkwiye kubaho, ibyo nanyuzemo bikomeye kurenza ibi ngibi." Ntabwo ni wa muntu wamaze gufata imyanzuro nk'aho mbese ubuzima ari ubwo, agomba kubutwara uko ashaka, nta wundi muntu ugomba kumubwira uko akwiye gutwara ibintu. Ariko ubundi, nk'uko tubizi, umuntu muzima agira amakenga, umuntu muzima arumva, atega amatwi, akumva, agatekereza, akarindira. Umuntu muzima aricara we ubwe akamenya ko ibyo atekereza bishobora kuba atari bizima aka kanya. Buri wese utekereza neza arabizi ko nyuma y'umwaka hari ibintu yasanze yafataga nabi. Umuntu ukiri muzima rero we ntabwo aka kanya ashimangira cyane ibintu ari kuvuga, ahubwo avuga aziga, atekereza ko ejo bishobora guhinduka ugasanga hari ibintu. Niho hantu hamwe umuntu ajya avuga ati: "Ese ko ibintu byose ntabizi, none ibyo umuntu atazi byose yavuga ko bitabaho?" Ibyo umuntu atazi byose, niyo mpamvu hazamo kwitonda. Rero uyu muntu rwose umeze gutya ni ikibazo gikomeye, watangiye gutinyuka ibintu byose, yumva yakora ibyo yishakiye byose. Ahangaha iba yaje, depression ntiba yoroshye, iba yaje, iba yaje. Ni ukuvuga ngo akenshi rero mene aba bantu batangira gutinyuka ibintu byose, aba yibwira ko abikesha kwikomeza no gutsinda intege nke ze. We aba yumva arimo ashaka gutsinda intege nke ze, nyamara iki kiba ari ikimenyetso gikomeye cy'agahinda gakabije. Umuntu muzima rero agira ubwoba n'amakenga ku bikorwa runaka aba agiye gukora bireba ubuzima bwe. Agira amakenga, umuntu muzima agira amakenga, agira ubwoba, agira isoni. Umuntu muzima agira amakenga, agira ubwoba, agira isoni ku bintu birebana n'ubuzima bwe, atekereza kabiri, aba yitonzeho gatoya. Ni ukuvuga ngo ikindi kimenyetso uzasangana uyu muntu, ni ukuvuga niba ari n'umuntu unywa inzoga atangira kunywa nyinshi, ndetse niba atanazinywaga agatangira gutekereza kuzinywa. Iki ni ikimenyetso nabwo kiba kikubwira ko afite ibintu byinshi ashaka kwirengagiza, biba bitoroshye. Hanyuma ikindi kimenyetso ni uguhinduka imbata y'imibonano mpuzabitsina. Abantu ntabwo baba babitindaho, ariko umuntu depression yafashe, kwa gutinyuka ibintu byose, buriya rimwe na rimwe hari ibintu tudakora mu buzima kubera kugira isoni, kubera hari ibintu tugitinya, tugifite gutinya muri twebwe, tugifite gutinya muri twebwe. Umuntu rero ba depression cyangwa agahinda gakabije byamaze gufata, arabitinyuka, atangira kuba imbata kubera kwa kwigunga kwe. Asigara ikintu kimushimisha cyonyine yumva ari nko gukora imibonano mpuzabitsina, kuko bituma akaba imbata yabyo, kuko igihe cyose nyine yumva yigunze, ashaka guhunga agahinda, atekereza kubihugiramo. Ikindi kintu ushobora kuvuga, amakimbirane ashobora no kubyara urugomo rukabije, umuntu akagira umujinya ukabije, umujinya w'umuranduranzuzi, ugasanga umuntu kwihangana kwe ntako, nta marangamutima, usanga nta marangamutima agifite, ari kugenda amera nk'inyamaswa, nawe ubwe akora ibikorwa abona bimugarukaho, bimwangiza, ariko ntabashe kuba yabitekerezaho. Ugasanga ubundi se ni umuntu ushaka guhora mu birori somewhere, umuntu ushaka guhora mu birori, hari abantu benshi, mbese ugasanga nizo nshuti afite, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ugasanga ni umuntu udashobora kuguma hamwe mu bitekerezo, ibitekerezo biba byamubanye ibindi bindi. Ikindi gikomeye cyane, umuntu udashimira abantu, umuntu udashobora gushimira abantu, akagaragara nk'umuntu udashobora kunyurwa. Umuntu udashimira abantu ntashobora kunyurwa igihe aterekanye yuko ari we muntu wumva ko arenze, wumva ko ibintu yabikoze, ntashobora gushima ibintu by'abandi. Ntashobora gushima ibintu by'abandi, agaragara nk'umuntu utanyurwa. Ntashobora kubona ineza, ntashobora kubona ineza mu bandi bantu, oya. Aba yumva ari we muntu ukwiye gukora neza, n'abandi bamukorera neza ntashobora gushima, ntashobora kunyurwa. Ikindi ni umuntu ukoresha imbaraga cyane kurusha ubwenge. Ibintu bye biba birimo imbaraga cyane kurusha ubwenge, ugasanga mu kazi ke akora vuba vuba, ntabwo aguma hamwe, ariko wareba ibintu yagezeho ugasanga ntabyo, kuko ubwonko buba butari kuguma hamwe ngo atekereze neza, akore ibintu by'ubwenge. Ugasanga nyine arakora vuba vuba, yego, ariko umusaruro ni muke cyane. Uwo ni umuntu kandi uzasanga akunze guseka, kurira cyangwa guseka mu gihe atabishaka cyangwa se bitari ngombwa. Cyangwa se bitari ngombwa. Ugasanga rero ibi byose ni ibintu ushobora kuvuga cyangwa se wamenyeraho ko umuntu arwaye depression cyangwa se arwaye agahinda gakabije. Ni ukuvuga ngo ibindi bimenyetso ushobora kuvuga noneho bisa nkaho byihariye cyangwa se bishobora kuba rusange, ni uguhinduka kwa mood. Ibyiyumviro bye bigahinduka, ugasanga afite ubwoba muri we, urwo ni urundi ruhande, wa muntu ushaka kuba wenyine, arigunze, kwiyumva, kutagira, kumva icyizere gishize, imyitwarire igahinduka, kumva nta kintu kikimushimisha, uko twabivuze akaba yakoresha ibiyobyabwenge, kwishyira mu kaga gakomeye cyane. Hari n'urundi ruhande, niba ahubwo ari umuntu wari ufite amarangamutima cyangwa se ubushake bujyanye n'ubw'imibonano mpuzabitsina bigashira burundu, kubura ubushobozi bwo kuba. Umuntu uhamye bigashira burundu, ibibazo byo gusinzira, akaba ari umuntu utagisinzira ngo bikunde, akamara izo joro ryose akanuye, guhorana umunaniro, kubabara, kugira ububabare runaka, kurwara umutwe udakira, ndetse no kurwara ibibazo bijyanye n'igifu. Buriya usanga igifu gifite ahantu gihuriye cyane n'ubwonko, ku buryo iyo wagize ikibazo cy'agahinda gakabije usanga utangira kurwara, ugatangira kubabara mu gifu. Hari abantu benshi bashobora kuba barwaye igifu, batekereza ko barwaye igifu, bitewe bakagira ngo barwaye igifu, kandi nyamara ni depression yababanye ikibazo gikomeye cyane. Ndetse nibabigenzura, cyangwa se nawe ubwawe nubireba, cyangwa se ukazabibaza uwo ubikekaho, uzamubwira ko iyo yazamutse cyane, iyo ako gahinda gakabije kazamutse cyane, uzasanga no mu nda biba ibibazo bikomeye cyane. Ni ukuvuga ngo iyi ndwara y'agahinda gakabije si abantu bakuru gusa, n'abana baba bashobora kuyirwara. Nabo ibimenyetso bijya kuba kimwe, ugasanga umwana ibyiyumviro bye byahindutse, nta cyizere, imyitwarire ye, ararira cyane, kuvuga bikanga, nta gusinzira n'ibindi, guhorana umunaniro, nta appétit, guhinduka kw'ibiro cyane n'ibindi. Ni ukuvuga ngo rero ku bijyanye n'ibimenyetso dushobora kuvuga bijyanye n'indwara, ndumva twacumbikira aho ngaho, hanyuma noneho tukazahura ubutaha turimo tureba noneho ese iyi depression iterwa n'iki? Niba twamaze kubona ibimenyetso, umuntu yamaze kubona ko ayifite, ese byaje bite? Iterwa n'iki? Ni iki wakora? Ni iki wakora? Ni iki wakorera umuntu ubonye gutyo? Ubyibonyeho we yakora iki? Kuko iyi ni indwara ishobora kuvurwa igakira, nubwo bidashobora gufata igihe kigufi, bisaba igihe kirekire, ariko ni ibintu bishoboka cyane. Nuko rero ndagushimiye cyane we twabanye, nakagaruka naho ubutaha. Ukomeze gukora subscribe, ukore share, ndetse uduhe n'ibitekerezo, tubwire uko bimeze, icyo twahindura. Kandi nta kibazo, ushobora no kutwandikira kuri nimero dutanga munsi, ukatubwira iby'umwihariko wumva twakongeramo cyangwa se icyo twagufasha cy'umwihariko aho muherereye. Rero mukomeze kugira ibihe byiza, ndetse niba nawe wumva utameze neza, ndakwihanganishije ukomere, nizera ko uza gukomeza biza kugenda neza, ndetse mukomeze mugire amahoro, murakarama.